Yes, reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese mwakomeje kugenda mukurikira Talent Show umunsi ku munsi ndetse no munota ku munota yewe nawe dukurikira isaha ku isaha ndagusuje nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza nari nako nkwereza ikaze cyane kuri Talent TV Show aho tugiye kugaruka ku makuru y'imikino atandukanye ari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club harimo no gutumirwa kuri Simba Day hakaza iby'abakinnyi bashya ndetse n'intego z'umutoza Chairman ekipe APR Football Club yagarutseho tugaruke ku bakinnyi bari kwifuzwa na ekipe APR Football Club twageze muri cyage cya Final Days tugiye kureba intwaro zigiye gusinyishwa ibitangazamakuru bitandukanye birandika biravuga ndetse amakuru menshi nayo ajya hanze uko byagenda kose niko tugenda turebera hamwe amakuru yose abavugwa tukayakusanya tukayaza Guys, niba bivugwa igenda kubwira ngo ni deal done jyo wemera ko yabaye deal done ariko igihe nta kubwira ngo it's a done deal gituza nuvuye nuzaneye ibihuha this is transfer market ntago ari ahantu bucya ushaka umukinnyi ngo uhite umubona ibiganiro biraba amakipe agagana n'abakinnyi batandukanye ariko contract zisingwa mu gihe gitandukanye nibyo byabaye kuri ekipe ya APR Football Club yifuza abakinnyi benshi batandukanye yifuza amazina menshi atandukanye ariko ikibazo cya CV ikibazo cya profile ya club biza kuba ikibazo gikomeye cyane akaba ari byo tugiye kuba tugarukaho rero aka kanya tugiye kubwira abandi bakinnyi bari kwifuzwa ndetse n'abakinnyi bari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club kugeza aka kanya nyuma ko amaze kubona umutoza mushya muri rusange gusa mbere ko tugera ku bakinnyi tumunyemerere tubanze duhere ku makuru yose chairman wa ekipe ya APR Football Club ubwe amaze kuba yitangariza gusa icyo musaba ni ugukanda subscribe ugakanda like share na comment ubundi byose bikarushaho kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu kwibutsa ko iyi ni Talent TV Show nge yitwa Janvier Mukama ibyo gutumirwa kuri Simba Day byose tugiye kubigarukamo tugaruke ku abakinnyi n'intego z'umutoza mushya imuri make tugiye kurebera hamwe ibyo chairman wa ekipe ya APR Football Club yamaze kuba atangaza ngo ikaze ku buryo burambuye chairman wa APR Football Club Colonel Charles Karasira yatangaje ko ikipe yatumiwe muri Simba Day umukino usanzwe utangiza umwaka w'imikino w'ikipe y'ubukombe mu gihugu cya Tanzania ibingibi umuyobozi yabigarutseho nyuma yo kwerekana umutoza mushya Darko Onovici wahawe amasezerano y'imyaka itatu ibyingibyo rwose bimaze kuba inkuru navuga ko ishaje Karasira yatangaje ko Yanga na Simba zo muri Tanzania zifuza imikino ya gishuti n'ikipe ya APR Football Club yagize ati ibya Yanga na Simba byo hari ibyo tutaranoza Yanga niyo yifuza kuza Simba ikatwifuza ibyo byose kandi bikaba mu byumweru bibiri mbere yuko dukina Super Coupe natwe turazifuza kuko n'amakipe meza yubakitse bityo yagufasha kwinjira mu marushanwa neza ku buryo ugiye butandukanye Simba Sports Club yatumiye APR Football Club mu mukino wo kwizihiza umunsi wayo umenyerewe nka Simba Day ni nyuma yo guha ikaza abatoza bashya Chairman yatangaje ko bifuje Darko Novic kubera ubunararibonye afite ati hari ibyo twakunze mu mikinire ye uko twamubonye ubunararibonye afite hamwe n'uburyo nabo bazafata ikindi nuko abana n'abantu yakomeje avuga ko yahawe intego zo kubaka ekipi iryana yubashwe ku mukarere no muri Afurika ati intego no gukora ekipi iryana yubashwe mu karere no muri Afurika muri rusange tumaze imyaka duha abatoza umwaka umwe ariko twabonye byiza ko twama igihe kirekire bityo akabona ko afite akazi ko kubaka nicyo ahanini twagambiriye bityo nawe akumva ko ari umwe mu bayigize muri rusange iyi kipe y'ingabo z'igihugu iracyari ku isoko ishaka abakinnyi muri rusange abiganjemo abasatirizamu ndetse n'abamyugariro Karasira avuze ko muri impeshyi bakeneye abakinnyi 27 cyangwa 28 ati hari abakinnyi tuzongeramo ku buryo tuzagera nka 27 cyangwa 28 twese tuba turi kumwe kuri stade birumvikana rero ko turi gushyiramo imbaraga mu bo stars mu busatirizi yakomeje avuga ko kandi bafite icyizere cyo kuzabona abakinnyi beza kuko aribo bari kuganiza ati dufite icyizere ko tuzabona abakinnyi beza kuko abo twaganiriye bose ni beza pe turifuza nka batanu ariko isoko ntabwo ryoroshye kuko nugwangana bigenze neza abambere
batangira kwagira mu cyumweru gitaha. Umutoza Darikovic azaba yungirijwe na Dragan Sarak ndetse na Hitman Thierry, Mahmedi Mahmoud ushinzwe kongera abakinnyi ingufu ndetse na Dragan Krum uzaba ushinzwe gusesengura amashusho cyangwa se video analyst. Ekipe ya APR Football Club officially imaze gutangaza abakinnyi bangaye bonyine asinyije aribo ibarimo Tuyisenge Arsene, Mugyaneza Frodouari, Dushimimana Olivier Muzungu, Byiringiro Gilbert. Abakinnyi bamaze kuba batangazwa ko basinye ekipe ya APR Football Club ndetse nabo bakinnyi bashya, ndetse bakaba banazamuye umunyezamu ukiri muto cyane witwa Ivan Ruhamyankiko, dore ko ari umwe mu bakinnyi nawe bari kuvugwa muri ekipe ya ibyo wazamutse muri ekipe ya APR Football Club kugeza aka kanya. Nkurikije ibyo chairman yatangaje ndetse n'ibiri kugenda bivugwa mu itangazamakuru kuri bigiye bitandukanye ndetse no manyamakuru batandukanye hano mu Rwanda ndetse no mu karere, APR Football Club iracyari ku isoko ishaka abakinnyi bagiye batandukanye ndetse ishaka n'abakinnyi bakomeye cyane muri rusange. Aho ku makuru ahari ari biri kuvugwa ko ekipe ya APR Football Club iri gushaka umukinnyi ukina hagati mu ekipe y'igihugu ya Kenya, birumvikana akaba ari n'umunya Kenya, birumvikana bamwita Austin Odhiambo. Uyu mugabo Austin Odhiambo yarari muri Gor Mahia imaze gutwara igikombe cya shampiyona muri Kenya, birumvikana ko ari ekipe navuga ko ari ekipe nziza muri Kenya kugeza kuri ubu ngubu. Odhiambo Austin yavutse tariki 16 z'ukwezi kwa 12 mu 1999, afite imyaka 25, akaba ari umukinnyi wa kipe y'igihugu ya Kenya, akaba ari umunyimirie defensif, umukinnyi ukina hagati mu kibuga yugari, ubwo ni imbere ya bamyugariro. Uyu mugabo rero nta makipe menshi arakina ko aracyari muto cyane, n'umugabo uri muri ekipe ya Gor Mahia wifuzwa muri ekipe ya APR Football Club nk'umukinnyi nawe wazagati mu kibuga, na cyane ko ari amakuru menshi ahamya adashidikanywaho ko ekipe ya APR Football Club iri gushaka umukaseri ugomba kuba azahariya agakina, umukaseri ukomeye cyane. Gusa nanone turetse kwa ngo tukagenda ku biri kuvugwa, this time nago ekipe ya APR Football Club kuri level ishaka kubaka ekipe. Yego ni projet, ni umukinnyi mutoya, none nta projet yubakirwa ku bakinnyi bashaje, none nanone biragoye kubona umukinnyi ukiri muto afite izina riremereye cyane, nawe amakipe menshi abarimo aramushaka hasi hejuru. Uyu nguyu Austin Odhiambo ku myaka 25 ni umumirie defensif, umukinnyi ukina hagati mu kibuga cyangwa se defensive midfielder, nimero 6. APR yifuza ko yaza agafatanya n'abazaba hari aba ba Tadeyo Ruwanga na ba Mugyaneza Frodouari, bakazajya bakina bameze neza, birumvikana. Ubwo ibingibi bigahita bihuza n'umushinga n'ubundi wa ekipe ya APR, narabibabwiye abantu benshi barampinga, ariko this time ndizera ko muri kugenda mubona ukuri. Nibyo nababwiye kera cyane ko ekipe ya APR Football Club kuva isezo ya 2024 na 2025 bagiye muri proje izamara imyaka 5. Bagiye muri proje izamara imyaka 5 bari gutegura ekipe ikomeye ku mugabane wa Afurika. Uku gutegura ekipe ikomeye birumvikana agomba kuza abakinnyi bakomeye nabo bagiye bafite amazina kandi agiye atandukanye, cyane cyane reka abakiri bato. That's why muzabona ushobora kutungurwa ubonye nk'umukinnyi witwa Abubakar Kante Abdullahi, komuna umukinnyi ukiri muto imyaka 19 aje muri ekipe ya APR, ukabona aba bakinnyi ba Odhiambo baraje, ukabona abakinnyi batandukanye twagiye tugarukaho, Bafiri Taraore bose twagiye tugarukaho bashobora kujoininga ekipe ya APR Football Club. Niyo mpamvu uyu mushinga urimo urategurwa muri ubu buryo. Nakubwiye ko uyu munsi ni transfer turi kugera tugarukaho abakinnyi bari kwifuzwa na APR Football Club, ibiri kugenda bisakara ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku mbuga ngurukanabumenyi zigiye zitandukanye. Austin Odhiambo akina muri Gor Mahia kuri ubu ngubu,
akaba n'umukinnyi wa ekipe y'igihugu ya Kenya. Murabiza abanya Kenya bagiye bahera ekipe ya Peri cyane, abagiye bagerageza kwizamo, bagiye baba bakinnyi beza batayitas Mulama n'abandi batandukanye, bagiye baba bakinnyi beza. That's why ekipe ya Peri Football Club idashobora kuba fiya yo kwitabira isoko ryo muri Kenya cyangwa se muri champion ya Kenya. Cyane kwa nayo na rutayizam wigeze kwifuzwa rastama rasti sama cyangwa se mu mpeshyi yashize isoko, bavuga witwa Benson Omara Ochieng, ubu ngubu ni wasoje champion muri Kenya, ari top scorer n'ibitego 19 yatsinda ekipe ya Gor Mahia. So byumvikane ko ni ekipe ya Peri n'umuntu iri ku isoko. Hari n'akantu ejo bundi Chamani yavuze, ubwo mbere ni mbere ko tugiye kujya kundi mukinnyi uri kuvugwa muri ekipe ya Peri. Ejo bundi abantu bakurikiye ikiganiro n'itangazamakuru na chairman wa ekipe ya Peri Football Club, chairman yatangaje ko hari abakinnyi bishoboka ko bazaza muri ekipe ya Peri ariko bagatinda, kimwe n'uko nabo abakinnyi bataza. Avuga ko hari abakinnyi bazagerwaho ingaruka n'imikino ya Jeux Olympique igiye kubera i Paris mu Bufaransa. Ibyo bintu mubyiteho, umukinnyi ugiye kujya muri Jeux Olympique byanze bikunze ni umukinnyi muto ukiri muto kandi ufite tala, na amakipe y'ibihugu aba yarakoze amakipe kubaka academies zigiye zikomeye. Ibyo bintu chairman yarabivuze, aka ari abakinnyi bazagongwa n'imikino ya Jeux Olympique, ariko bazakora ibishoboka byose ku buryo muri iki cyumweru tugiye gutangira kuwa mbere abakinnyi bose Peri zaba amaze kuba yabiyibitseho, ndetse zaba amaze kwakira abandi bakinnyi bashya b'abanyamahanga yo izongeramo muri rusange. Ubwo nizere ko ibintu muri kugenda mubikurikira neza cyane mukanabyumva. Munyemerere dusoreze kuri transfer y'umugabo witwa Alpha Onyango, nawe ni umunyakenya. Alpha Onyango uyu mukapo ngo ni Alpha Onyango, bamwita Alpha Chris Onyango, afite imyaka 24, akina hagati mu kibuga nka nimero 8, akaba yakina nka nimero 6, nawe arifuzwa na ekipe ya Peri Football Club. Akaba ari umukinnyi umaze unawe ukina Gor Mahia ukiri muto cyane, yambara nimero 8 muri ekipe ya Gor Mahia, akina nk'umu central midfielder cyangwa se akaba yanakina nk'umu central defensive midfielder. Mu mikino ya Confederation Cup yakinye nta gitego na assist yigeze atanga, etimenize ko ekipe ya Peri Steel muri wa mujyo wo gushaka abakinnyi bakiri batari ko bafite future imbere, bafite nyine kazoza keza mu mikinire ndetse no mu gutanga umusaruro muri rusange. Akaba rero Austin Odhiambo ndetse na Alpha Chris Onyango ari abakinnyi bivugwa ko bari kwifuzwa na ekipe ya Peri Football Club, ndetse nabo bakaba baramaze guhabwa invitation nkuko tubikesha bimwe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bigenda byibyandika, ndetse n'amanyamakuru batandukanye bagenda abandika kuri kuma transfer ya hano mu Rwanda. Birumvikana uwitwa ubwo ni bose bamaze kwakira ubusabe buva muri ekipe ya Peri Football Club. Mu gihe uyu nguyu Austin Odhiambo we amakuru aranavuga ko ngo nashobora kuba nifuzwa na ekipe, ngashobora kuba nifuzwa na ekipe ya Genk yo mu Bubiligi, ariko Steel umbe ko ni abakinnyi bato bari gushakirwa kubaka umupira w'ahazaza, bakubagakora proje ifatika ku ruhande rwa ekipe ya Peri, bakubaka ekipe izaba irya ndetse n'ekipe izaba ifite ubukana nk'ubw'inzoka.
ubukana busharire ki ekipe kazaba ari ekipe ikomeye cyane akaba ariyo makuru rahari njyewe emfasha nkubwire nti duhure mu bindi biganiro byacu bitaha tureberamwe andi makuru aza kubagezweho cyane cyane muri ekipe ya APR Football Club haracyara makuru ari kuvuga kuri transfer mu kanya gato ni mu muriro cyangwa se ni miriro tugiye kuba tugarukaho hano kuri Talent TV show mu kare meze mugira ibe byiza tuzegura amande makuru acu atatu tureberamwe byinshi bitandukanye n'andi makuru aza kubagezweho kana subscribe kan like nibitekerezo byawe utange muri comment inushye kugenda bijya neza 5 uko 5 iri ni soko ryegwa nigurishwa ntagaraho umukino agenda gaterura umukinyi kwa mufrashaga abayihangana cyamane rayo yifuza ari ihangana apero nayirahanganye reka dutegereze turebe uko biza kuba birangira nti mukomeza mugubwe neza.